Azimisi Expo tuyirimo itangiye ku itariki ya 25 mugiye kutubwira noneho nka Dr. Sina Gerard mutuhe dushya duhari noneho by'umwihariko turi ku nshuro ya 27 iyi Expo iba ku buri mwaka muba mubona ari irihe tandukaniro mu bindi bihugu ese noneho by'umwihariko ku uyu mwaka cyangwa se nka Expo zibera hano mu Rwanda mwaduha ishusho n'ishusho ngari y'uko bihagaze muri uyu mwaka ku nshuro ya 27 cyambere navuga nuko ntabwo ndasiba na rimwe cyangwa ngo nkererwe imurikagurisha ryibayeho ni nayo mpamvu n'ubu kuri 25 twaratangiye hano igikondo 31 tuzatangira iy'ubuhinzi ku murindi 16 mu majyaruguru 17 ngira ngo irwamagana n'ubwo ntacyo dufungura indi n'izindi zizagenda zikurikira intego ni ukwegera wa muturage nk'uko umukuru w'igihugu abidutoza umuturage ku isonga kugira ngo igihugu cyacu mu kujya mbere kandi kizamukane n'abaturage bacyo kandi byo ngo imvugo niyo ngiro kuko umukuru w'igihugu yifuriza umunyarwanda kujya mbere uwo munyarwanda nanjye ndi mu banyarwanda natwe icyo dukora cyose ni ukumuba hafi yego isura rero ubu ngubu tubona mu imurikagurisha ry'uyu munsi uhereye ku bwitabire bw'abanyarwanda bitandukanye nuko muri ya myaka yahise bitabiraga ntabwo bikiri ubwitabire by'abantu ngo bagishakisha ahubwo n'abantu bavuga ati mana wagize neza ku mutungo mfite ku bushobozi imyanya mfite nawe biba ngombwa ko baza mu imurikagurisha kugira ngo arebeho igihugu kigeze mu iterambere yaba mu nyubako birigaragaza cyane cyane ko turi mu banyarwanda nanone bagira amahirwe yo kuba tujya hirya no hino ku isi kwifatanya n'abatuye isi mu mamurikagurisha agenda abera hirya ibyo ngibyo tubikesha cya kigo cy'ishoramari RDB urugaga rw'abanyarwanda rw'abikorera PSF Minicom minisiteri y'inganda Minagri minisiteri y'ubuhinzi bworozi leta y'u Rwanda leta y'ubumwe muri rusange icyo ni icyerekezo cy'amahirwe umukuru w'igihugu yatanze cyane cyane ku bahinzi ariyo sekita ndimo kongera agaciro mu byo tumajije kugeraho yaba umuhinzi n'ubworozi ibyo byose nanjye nibonamo nk'uko n'umudamu mu gihugu yibonamo ku gaciro yahawe ibyo nyine biravugwa nk'umuntu uri muri bizinesi ibi byose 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 ni kuri nyirangarama yego agashyariro ni intego ni igihango ko buri mwaka mwimurikagurisha ntabwo nza ngo nzi kubona umwaka washize aba ari agashya uyu munsi ice cream idasanzwe uryohe wanayakora za analize ugasanga na ice cream mu buryo bwayo ifatanije cyangwa ikoze ku mbuto z'inkeri strawberry fraise izo niza zindi ziba zikomoka ku munyarwanda kuri wa muturage wa muhinzi turazihinga kandi n'abaturage cyangwa amakoperative nayo akazihinga umusaruro mu rwego rwo kuvanamo amajuice confitire yogurt n'ibindi ubu noneho twageze kuri ice cream yego uko imuka ikajya ku kagufi ni ya kawa itunganyirizwa kuri nyirangarama ice cream turayifite n'ubundi n'ako kagufu karimo yego ice cream iyindi iratunganijwe iri mu kawayini yego iyi ako kawayini gakomoka kuri ya mizabibu duhinga tugakuramo divayi mpuzamahanga ariko ice cream mu ikoranabuhanga nako karimo ubuhinzi bw'inanasi amananasi turayafite amajuisi n'ibindi ariko ubu ice cream irimo ikozwemo ntabwo haburanye n'imwe n'iz'amahanga vanira nubwo tutaraheza neza cyane ariko n'ayo mahanga turakorana iyo ngiyo nayo irimo harimo n'ubundi bwoko burenze cyane ku bakunzi bazo ku buryo intego ni ukunezeza utugana ariko none twajya mu gaciro k'ikizavamo cyose kigakora ku muturage kuko ni hahandi cyane by'umwihariko
kuba hafi y'abahinzi borozi bakazamuka bagahabwa agaciro n'ubibona kifuza ko yagahindutse umuhinzi mworozi cyane cyane murabona muri covid nubwo byagaragaye ko umuhinzi mworozi ari by'agaciro yego ameze ntiwayicaraho umuhinzi mworozi ntacyateguwe gihumukomokaho kubwo ko ayo meza yaba mu gitondo sasa nimugoroba ko yabateguye neza natwe rero mu ntego cyane by'umwihariko yego iyo ngo tuvugana nuko negera umuhinzi mworozi akazamuka ku buryo umuntu atambutse ukavuga ngo ni umuhinzi mworozi ufite ishyaka ryo kumwegera ngo muganire atari ukumuhunga ngo ni umukene yego kandi birimo biragenda bigerwaho impamvu bigeho nuko koreje fondation Sina Gerard na ntambi bigira ariko iri hari mu karere ka Rulindo majyaruguru y'igihugu cyacu kijwe akarere ka Gakenke kurera ndetse ni Nyarugenge kwiga muri college fondation Sina Gerard twakira abana nta mwana n'umwe ugomba gusigara cyane cyane ko muri nursery primary aho ngaho urinjira mu rwose nta mpamvu yo kuguheza nta mpamvu nta kibazo kituma utagiye kwiga kini muri cya cyerekezo 2050 aho umunyarwanda ku isi yose azaba atambuka ukamubonamo ko yize afite ikinyabupfura atunze kandi azi icyo gukora muri icyo cyerekezo rero niyo mpamvu college fondation Sina Gerard twakira abana b'igihugu bose ndabafite nta karere kadahagarariwe hakabamo amashami anyuranye cyane cyane iza ku isonga n'ubuhinzi ubworozi kongera agaciro ibikomoka ku buhinzi n'ubworozi iyo ni ya food processing umunyarwanda agombye kuba asa neza kwigisha abandi bitunganya ku mubiri imisatsi inzara n'ibindi agiramo ishami ry'ubwobudozi aho buri munyarwanda n'abanyamahanga ubu kududisha ku myenda yose isanzwe gushyirishaho amarogo amakositimu hari matoriye ifite ukomeza ku buryo warize muri college fondation Sina Gerard diplome yawe irubaha nawe ukubaha hakaza kubaza kwiga kubaza kandi wigira muri atoriye hari atariyo tiye atari ukuvuga ngo ni ukujya gusura kubaka turiyubakira tukubakira abaturage tukubakira ibigo bimwe na bimwe abo bose iwacu umunyeshuri ku isonga mba nzi ko agomba gusohoka afite ukuntu ahagaze neza akiga gusudira ibyo nabyo ni ngombwa biba bikenewe ubwo yazamutse mu ntera akiga mekanike ugakanika imodoka zose zibaho ishingiye ku zo dutunze kuzinyura hariya kuri Nyirangarama n'izindi ziri mu magaraje yose anyuranye kuko ibanga rya mbere ni pratike gushyira mu bikorwa wahejeje rero hari aho ugeze ubu ngubu ku ishami riryoshye dufite utoye kore kwiga gutwara imodoka uwize muri college fondation Sina Gerard igihe urangije secondaire wakira diplome nziza wize neza na perimero warugeretse dore ko polisi y'u Rwanda ituba hafi amahugurwa uburyo bwo kwigisha neza byemewe n'amategeko ariko ukabuza amategeko y'umuhanda ukaba ufite niyo perimi ugeze hanze rero izo nzira zose ntabwo bavuga ngo wabuze akazi wabuze umuhanga kandi primeri nayo wabishaka utabishaka ubora urangiza primeri uzi gutwara igare yego cyane ko mu byo mfasha urubyiruko no gutwara amagare nabyo turimo yego ndabona mu gihugu cy'abaturanyi hari akampanwa uwa mbere aherutse kuzamuka kuri podiyumu yabaye uwa mbere agiye gukina amarushanwa kuko iyo tubitangiye vuba ariko muri atletisme hatugeze kure tugeze kure ko mu mpera ntangiriro z'uku kwezi tugiye kwinjiramo batandatu barajya mu Budage undi agiye muri Amerika undi muri kino cy'umweru mu ntangiriro avuye mu Butaliyani n'abandi baritoza hano bararushanwa igihugu cyacu gituwe n'imisozi gifite imisozi igihumbi ya misozi turayikoresha ikatubera imbaraga n'intsinzi ku isi ibyo ngibyo nabyo rero byose ni udushya two kuri Nyirangarama ariko turacyakomeza ndabona harasohotse twinshi cya kibuga cy'umupira mwabonye twujuje ubu ngubu turimo kuva mu cyiciro cya gatatu twayinjiye mu cya kabiri ni amahirwe nayo gutanga ku rubyiruko
Chapelle Saint Gerard bambiri batangiye gusohoka binjiriye iwacu ya mahirwe n'abihaye imana bikira nabandi ibyo byose n'udushya tugenda turimo tuboneka nta nubwo natuvuga ngo nturangize cyane cyane ubu ngubu tuganira benshi hari abamajije kubona bize muri koleji cyangwa abaturanyi bayo tugenda dufata kuri buri sekta tuyikoraho kuko niba ngeze kuri clinique lifeline ibyo bintu byose twavuze ngomba no guteganya kugira ubuzima bwiza kuri iryo vuriro dufite hari amasaha 24 arubahirizwa yaba abagenzi bagenda Kigali Musanze yaba abakozi muri entreprise yaba abaturanyi baho uzi neza ko utakumva mu mubiri hari icyo ushidikanyaho yego uburinzi iminota ingahe kuko harimo no kwigisha kumenya kwivuza kwigisha kwimenya ntabwo ari ukurya gusa n'ibi mvuga mu nganda ntabwo twigisha guhinga no korora gusa ahubwo hari no kumenya kubikoresha neza iyi niyo mpamvu izo sekta zose zinyuranye kuko niba ishami rya beka rihari umukozi umuhembera muri banki ibyo nabyo ni irindi somo rindi ryo kuzamenya kwizigamira nawe akazamenya no kwiyakira inguzanyo kugira ngo ajye imbere kandi byose ni umunyarwanda ujya imbere ishami rya Sanlam rihari asiranse tunajya kumenya kufata asiranse ibyo nabyo ni cyo kimwe ishami rya DHL akamenya gukomunikana n'amahanga kuriye ikururukira kuri Nyirangarama cyangwa akayohereza ari kuri Nyirangarama niba ari umwana we wagiye kwiga hanze cyangwa nawe nuko ntawamenya ibintu byose nibwo ubuzima rero ngo umuturage ku isonga nanjye aho ndahumva niyo mpamvu negera abaturage kugira ngo dukanguke serivisi zinyuranye tuzikoreshe aya mahirwe dufite n'ibyishimo by'uyu mutekano dufite nta kindi kindi cyagushimisha cyangwa ngo ushyire mu bikorwa unyungu twitoreye umukuru wacu w'igihugu nk'isi yose iremera abanyarwanda twese turanezerewe masaha 24 tugomba kuyakoresha kugira ngo tugere ku ntego y'ubukungu ku buryo bwihuse yego yego yuha umutekano nyine tugira ibyo tubyazamo bityo ibyifuzo n'icyerekezo n'amadovize yose twifuriza igihugu cyacu kujya mbere abo banyarwanda nyine bihaze mu kwibukira igihugu Dr. Umunyarwanda yarihoreye aratuza aravuga ngo akabando k'iminsi gacibwa kare kakabikwa kure muheruka kwizihiza imyaka 30 Saint Gerard Entreprise urwibutso ibayeho niyihe mpamba n'akahe gakoni mushobora kurangira urubyiruko aho gaherereye mbega n'uwuhe murage mwaho urubyiruko rwo muri iyi minsi ntabwo n'uburyo gacibwa yego n'uburyo gacibwa ikintu cya mbere ni guharanira ubunyangamugayo iyo disipuline mu burere mu mikorere dukora ibyo ubize ari nabwo nashishikariza buri wese gusura expo yego ariko by'umwihariko ukajya no kuri stand ya Nyirangarama uko wakirwa ni nayo mpamvu iyo koleji hari koko kakabando k'iminsi cyangwa ngo giti kigororwa kikiri gito simbivuge mu magambo gusa ahubwo ngashyira mu bikorwa ni ibyo ngibyo ya myaka 30 twizihizaga mba ndeba icyo gihe uko nanganaga nageze uyu munsi ariko ibanga ry'ingenzi ni ukutanenga ni ukutagaya wajya kubikora ahubwo ukabikora urimo ubigorora yego ubigorora iyo ubonye umuntu utarimo gukora neza ukavuga neza uhagaze wifashe mu mifuka nk'umunenge ngo umureke uhite ahubwo ukamufatira akanya yego nicyo kintu ubu ngubu twibandaho cyane kugira ngo njyewe ngenda nta muntu nsaba amafaranga yego yego bansaba akazi yego cyane dore ko mba mufite n'urubyiruko rwinshi oya urubyiruko rwinshi kandi rero iyo uje kwaka akazi wacu nta bya egisipiriyanse uba udafite imyaka 5 udafite 2 oya birya ni uko hari ubwo uba ushaka gusimbuka kugira ngo nawe utange ubwo burere utanga ubwenge ngo urashaka ibyeze gusa yego ku muhinzi uzi neza ko arinaza umurama imbuto byose akazasarura ntabwo byivuga ngo yezu ntatora abashoboye ashoboza abatoye iyo waje rero turaguhugura tukajyana tukagushoboza ukabera umunyarwanda uteye imbere n'urubyiruko rero narwo rwose turarwakira
kandi ndabwira nshishikariza abashoramari bahanga mirimo abafite ibikorwa binyuranye kwita ku rubyiruko gufasha urubyiruko iyo ufasha urubyiruko uba witeganyiriza ejo heza hazaza uriho uyu munsi ariko mwibuke neza basogokuru bazogukuruza ntibakiriho nawe kuza butagiriho ibintu uzabisigira utagizemo uruhare kugira ngo umufashe yego hanyuma bajya bavuga yuko akanyoni katagurutse katamenye iyo bweze hari ama expert atandukanye mujya mwitabira muraza kutubwira icyo mwigiyemo cyangwa se udushya mwabonyemo kuko bajya bavuga ngo ubwenge burarahurwa icyo mwabonye mwazana mukaba mwashyira mu imurikagurisha rya hani wacu hanyuma muze kutwemerera nyakubaha dokita mudukomoreze kuri doktora muheruka gutaha anatubwire anatubwire iyo agiye hariya yego agatwara ibikorwa byacu aho iwacu mu gihugu buve hano iwacu mu gihugu byo babikonsoma gute babyakira gutyo babona bamenyereye uko dukonsoma za mayoneze baba bakoreye hariya mu bihugu byo hanze hari mayoneze ikorerwa mu ruganda hariya noneho hakaba n'urusenda bita akabanga n'utundi tuntu babyakira gute ibikomoka hano iwacu i Rwanda ntabwo njye mvuga amagambo atagira ibikorwa ahangaha mu gihugu uhereye ku kagari ukazamuka ku karere intara minisiteri ibigo binyuranye cyane cyane nk'ubu hari igikombe ubungubu undi muryo rwose kindyohera nk'icyo nakiriye mu Bwongereza nicyo beka iherutse kumpemba yego twajyanye muri imyaka 30 hanze ku isi hose hirya no hino yego nanjye beka numva ndimo nasohoka nkumva beka nyifite ku mutima kandi koko ni mu gihe y'ukoresha viza kade yayo uba wiyumva mu beka uyibona niba hari aho ngeze nkasanga kontra zitaragerayo nkaza amakuru nkayatanga tukagenda nishimiye ko nabyo babishimiye mu shoboye no kumenyekanisha igihugu by'umwihariko muri beka tugaragaza ko igihugu cyacu kirimo kijya mbere hanyuma rero hari akabanga gashya karusho akanozo akawe aka n'utundi icyo bigaragaza igihembo cyo muri amerika naracyakiriye 2012 2008 ubufaransa burampimba byose ni product zikomoka mu rwanda yo by'umwihariko nanjye nazisohokanye 2006 budage frankfurt naho nuko nakiriye igikombe cya karite y'ibitoroka iwacu kuko ikintu kidafite karite sinjyana nacyo kuzuza ubuziranenge icyo ni kimwe ikindi kigakorwa uko gikwiye kuba gikoze kandi gikenewe yego cyane ni ibyo birandanga mu Bwongereza 2011 nabwo narakiriye igikombe mu ruhando rw'amahanga mu Busuwisi nawe 2003 nabwo nongera mbona igikombe ubwo ibyo ngibyo nazamutse ibyo muri East Africa Tanzania Kenya hose narahembwe ariko byose iryo shimwe n'izo mbaraga zikavanwa ko n'umukuru w'igihugu nawe yampimbye nawe yashimiye nanjye nkaniyumvamo ko byose bishoboka kubera rero ko yaba muri Aziya nyine Amerika y'Uburaya muri Afurika hose uyuma muri kagurisha mba nayitabiriye muri iyo tuje kumurika ntabwo iyo ugeze iwanjye uhabona nk'ibisanzwe hariho n'ibyo ubona ntushobore guhita ubisobanukirwa bigasaba ko utegereza ugutega amatwi ugahita ubona impinduka ko iyo tubimurika ntiduta umuco nyarwanda ariko ntitwibagirwe uburyo dutegura dutegura no hanze hirya kugira ngo rya dovize naryo ryinjire akomeje kuri mayoneze njye mva ibyo kuri Nyirangarama byo birasaba ko ufata akabando nyine ukajya kuhasura tworora inkoko izo nkoko iyo tuzorora tuba tuzigishirizaho abana b'urubyiruko mu ishuri za nkoko zamara gutera aka iyo ni mayoneze ikorerwa muri entreprise yacu ubwo bikagabanya izikomandwa hanze nyine ubundi mu bantu bakora bizinesi bagombye kubyumva neza kuko bamaze kumenya ko iyo mayoneze iyo ari inyarwanda made in Rwanda bakayishyiraho ibiganza mu buryo bwo kuzirangura umuguzi ucuruza bituma amadovize agabanuka yo gukomanda ibintu hanze nyinshi tukava muri cya kindi ngo ni ibyo mu Rwanda ibyo mu Rwanda byahinduye isura natwe ubuhanga n'abo bazungu turabakoresha kugira ngo iyo karite inogere abo hanze n'abo iwacu mu Rwanda
ubwo rero ibanga rihari niyo twagiye hanze cyangwa no gufata ikintu kacyanariza gatanga urugero korora inka inka niyo agaciro cyane utise kubera icyo urugo rufite inka mbere na mbere iguha ifumbire yego yarangiza ukavuze ko kuri noheli iyi minsi mikuru utazaviramo aho ngaho cyane irakamwa ikarera urubyiruko abana abantu muri rusange njye ndongera nkakoramo na fromage yego cyane nkongera nkakoramo amavuta yo kwisiga cyangwa nayo guteka nayo kurya ewe turimo turagerageza ukuntu hazavamo na bombo mu mavuta y'inka n'ibikomoka ku nka mavuta y'inka n'aya mavuta basiga ku mugati yego ibi byose ni ku nka ni ku nka wabwira abantu ngo inka ngo ntiyunguka ngo umushumba kumuhemba n'iki nuko ku mitekerereze n'imikorere wenda umuntu abagarukira aho ngaho kandi abantu bose ntabwo bazererimo ariko nabonye mu Bufaransa inka itanga umukamo wagenewe gukora fromage ubwoko bwayo ku ruhande ibi ngibi byo kuranzika tuzi ubona ibyaba abanyarwanda ba kera kada abafaransa babikomeyeho kuranzika inyama y'imyaka itanu bakarya inyama y'umuranzi inyama y'umuranzi rero karya ruheruka kumva ryari nyine nyumva muri abo bakurambere bacu bagiye uko ngo baranzikaga ubu ngubu kumva ntibigezweho ibyo byose rero bituma iyo ngarutse agaciro ku byo abagateshaga njye nkashyiraho cyane nk'ikijumba nagiye muri amerika bwa mbere nshaka kureba icyo abanyamerika barya yego njye muri supermarket ndareba kubitana n'ibijumba nabifata mu ntoki n'ibijumba n'ibijumba nahise nza ntangira kubikoramo amandazi imigati ubu hasigaye juice nayo ivamo mu bijumba iva mu bijumba iva mu bijumba nkaba mwaratangiye kuyishyira hanze biri muri laboratwari research tuba dukora aba ari byinshi cyane biba bihari niyo mpamvu umwaka iyo ugeze cyangwa n'igihembwe n'amezi biterwa n'umwanya wabonetse neza cyangwa produits ziba zibanza uko ku isoko zihagaze ariko bishatse kuvuga ngo cya kijumba nari nzi ko ari cy'umuturage wiriya hari umuntu udafite amikoro n'icyo agaciro nicyo agaciro muri rusange iyo niyo mpamvu buri gihe cyose mpora mpamagara nshishikariza abatugana ko umwanya ntugomba kuba uri kusura entreprise kuko mbona abanyamahanga bahora basaba gahunda yo kuza gusura yego yego ahandi badusaba kumva Taiwan gutanga ibiganiro bitewe n'uko nabo badusuye bakabona imikorere yaho tugereje abanyeshuri bo muri amerika baraza ariko rero umunyeshuri w'umunyarwanda utarabona umwanya wo kuza gusura entreprise noneho biriya bitabo nanditse yego yego kandi kiri mu kinyarwanda igiswahili igifaransa icyongereza ariko uwo duturanye nyine arimo avuga ngo aho nzashakira nzajya kubyirebera ngo nta n'icyo nagura ariko biri ku murongo ndakubwiza ukuri izo ndimi nazishyizeho kuko bizi uko nohereza ibintu hanze wohereza akabanga ariko bakavuga ngo na cya gitabo twumvishe mutwoherereza nabyo barishyura icyo gitabo iyo ugisomye kuva kuri paji ya mbere ugaheza ku ya nyuma kuri poroje wari ufite aho washidikanyaga uhita ubona inzira wakoramo ya poroje yego uhita utangira kumva akazi wanengaga ko wagakora kazakugeza ku kandi harimo inyigisho kuko nanjye urabimenya navutse nk'abandi bana ndazamukangirije uyu munsi iyo wumvishe inzira nanyuzemo ntacyo atuma nawe utayinyuramo cyane ibyo byose rero nibyo dukomeza kugenda tuganira dushishikariza abantu ukaba twararika neza kugira ngo babyumve neza babihumeke iyo ni imwe mu ntego ndetse kandi nkomeza kubwira na bagenzi bacu cyane abo dusangiye umwuga kugira ngo ukore ikintu buri gihe cyose unareba urubyiruko uburyo bwo kurushyigikira kwiga muri koleje fondasiyo sine jenerali ni intsinzi ni ugutsinda bitewe n'ukuntu bitabwaho kigaragarira umubiri n'inyuma umubyeyi wese azi neza ko nyuma y'igihembwe kimwe cy'amezi atatu umwana aba agaragaza neza disipurine aho yitabaga ngo ye aba yamenye karame akamenya umubyeyi kuko chapelle saint gerard urumva ni kiliziya yubatse muri koleji senga kandi ukore ora et labora icyo ngicyo ni ukugira ngo umwana atangire amenye imana kuyiriho ari mutoya bizamukane
bafite imiryango yabihaye imana idufasha kwita ku bana kuko kwiguriga ariko kuri roho ugomba kugira roho nzima yego yego iyo ukubona hanze uri umuhanga uravuga indi muzi ibintu bya tekinike ariko ukagira ubukristo ukagira ubunyamuntu ubwo nibwo bwa bufura bw'umunyarwanda iyo urumva rero icyo gihe uri intore uri umukristo uri umunyarwanda nyamunyarwanda icyerekezo cyanjye ni icyo ngicyo ntabwo njye mu nyungu z'amafaranga gusa nitaye ku nyungu z'ubumenyi z'umutima za roho nzima zo kukubonamo ko nawe ufite impinduka kugeza no ku mukozi nkoresha uwo dukorana nawe byose bigaragarira aha ngaha tuba twaje mu imurikagurisha ari abakuze bari mu kigero kiringaniye ari n'abatoya bose bemerewe gusohoka hanze bakajya mu mirimo mba nabazanye kugira ngo batangire kwiga guhura n'abantu banyuranye gukorana nabo no kumenyekanisha ibyo bamaze kugeraho ibyo tumaze kugeraho mwadukomereza kuri kiliziya yabitiriye igitekerezo cyaje gute mu magambo make uko igitekerezo cyaje mvuka namenye ubwenge mbyirukira muri kiliziya gatulika ababyeyi basenga nkomeza aho ngaho hanyuma nyuma nza gusobanukirwa kubona umuntu w'umukristo atandukana n'utaramenya imana iyo ukora ikintu cyose ukazirikana uwo ugiye kugikorera ni urukundo rwuje umutima rwuje roho ukumva icyo ukora cyose ariko ugatekereza n'ugikorera ubona n'ibi ngibi byo gukora ikintu ukagiha ukuzuza ubuziranenge ubuziranenge ni ugukora icyo ugomba gukora ukagikorera igihe niyo nta n'ukureba byose rero ugomba kuba ufite roho nzima umutima muzima maze kubona ibyo byiza rero ababyeyi bangiriye no kuba muri kiliziya gatulika akamaro kayo nta kintu na kimwe ndakunda ngo nkibemo njyenyine niyo mpamvu nubatse kiliziya mvuga ngo uru rubyiruko rw'abana b'abanyarwanda niyemeje kurera leta y'umwe isanzwe irera neza ariko nanjye reka nongereho agaciro aho mpereye n'abandi bo mu tundi duce nabo bazagira ibindi bakora nkabyo nsanga umwana ukuri rero muri roho ukuranye roho nzima agakura azi imana usanga kujya gushyira mu bikorwa muzabibona no mu bayobozi bavuga ngo uriya yize ngo mu ishuri ry'abihaye imana uwo muntu ngo urasa n'abize mu ishuri ry'abihaye imana icyo rero bakomeza kuvuga ngo arasa nacyo iwanjye kuko imvugo niyo ngiro nicyo cyatumye nshinga kiliziya nabwo nkishimira uburyo nabwo kiliziya yanyakiriye ikamfasha kuko na leta y'u Rwanda nayo imfasha ibikorwa byose ngiro ntabyo nakwigezaho ngenye intekerezo ni izanjye birumvikana ariko mu ishyirwabikorwa ababikuriye abarimo mu nzego zinyuranye zose ni ugushima uza ku isonga nyine ni intore zirusha intambwe perezida wa repubulika bashyigikira umunyarwanda byo nibyo ntabwo nakwirwa mbyigisha urabyumva ariko nanjye muri abo banyarwanda ndimo naho ngo rero mu ntekerezo ngira uburyo byose ngo amatagira gitereka biva ku babyeyi nanjye ababyeyi bambyaye ndabashima nkabashimira cyane nagera ko twashakanye byumva kimwe ibyo dukora byose tukabyumva kimwe byose nta mpamvu nta gusubira inyuma muri iyo rwibutso y'amandazi uzi yose urabizi ubungubu akoreshwa n'uwo ari we wese kandi akomeza guhora ku isonga nta mpamvu rero n'ubuziranenge bwayo yubatsemo hari undi wabajije ikibazo hano kuri watsapu yitwa Diane yabajije ngo ese isibefe mwaramutse emi ndabakunda tubarize abashaka kwiga batuye kure biga baba mu kigo biga baba mu kigo bose ibyo byarateganijwe inyubako zirahari ibiribwa nyine nawe urabyumva kuri nyirangarama ku bijyanye n'ibiribwa ntabwo haboneka ibyo tugaburira abagenzi batambuka ngo wari urayemo atarya ngo yiyongeze uko byumva yego hari uwitwa ngo mwaramutse jihadi na emi ni idamaseni ndi hano aho bita noruveje mbariza dr sina gerard ese ni iki yakoze kugira ngo agere ku rwego agezeho cyangwa ngo amenyekane kuko njye namumenye nkiri umwana muto cyane mwumva kuva radiyo ndi kumva radiyo nibereye mu cyaro kabisa ese ni izihe inama yaha urubyiruko nkatwe kugira ngo tubashe kugera ikirenge mu cye mu cyo yakoze
inama natanga ku rubyiruko ariko nkaruha n'abandi bose nabikorera ushingiye ku mutekano y'igihugu cyacu gifite amasaha 24 turayubahiriza hagahinduka abakozi ariko cyagiye serivisi tukomeza kuyitanga ikize kuri nyirangaramo ku masaha yari yose resitora ntabwo komanga nta n'ubuvuga ngo niba kuntwanze komanda ibintu babyikoze alimentation zikomeza gukora cyane cyane ko ziganje kuba zikoramo nk'abakobwa cyane umutekano w'umutegarugori kuko umukuru w'igihugu yamushyize ku isonga nabo baba bisanzuye bakaba baragakora neza za alimentation kenshi nibo baziyobora icyo gihe kujya kuri sitasiyo yacu ntabwo bavuga ngo wa muntu ariye ngo araraye oya usanga gutegereje nabyo biratozwa irya vuriro riraho ngaho ivuriro usanga muganga ari mu myanya ye kandi ibyo bintu byose kubyubaka mu mutwe mu mitwe n'abantu baraboneka farumasi ibifunguye depanaje kuri ba bana bose bimwe ari uwaje muri stage cyangwa urimo gukora nawe bose amagaraje abafunguye buri kintu cyose kiriho umuhanda ni nyabagendwa ubu ni wo mutekano tuba dusangiye nk'abantu b'igihugu nk'abanyarwanda aho niho rero dukomeza gushimira imiyoborere myiza ihari ariko tukayishima tunashyira mu bikorwa kugira ngo dushobore gutanga akazi kuri benshi no gusorerega bikiyongera n'iyo mibare yose ikazamuka twumva ko igihugu cyubakwa n'abana bacyo kiliziya yubakwa n'abakirisitu bayo umuryango n'ibintu urugo barwubaka iyo bavuga umutekano ntabwo bavureba kapitali gusa ahubwo wagera hanze ugasanga ntabwo ari ugukingura gusa ahubwo hatangirwaho na serivisi zigufasha kugira ngo ubuzima bukomeze ibyo kuvuga byo gutera imbere kumenyekana ibyo ni ibintu byikorera ko byose bishingiye ku murimo ni ku murimo niba nk'izo porodagiti zose nohereza hanze ariko nkanajyayo ibyo byose urumva ko ntabwo wakwicara ngo ifuni bagara ubucuti ntakarenge niyo mpamvu ndagenda icyo bashidikanyeho kuvuga ngo urafata indege ugenda ufate hoteli ngo ubuse ngo wagaruza ngo ugatangira kubara inyungu ntacyo urabona watangira kunenga mu murima ngo uzakuramo iki nta n'imbuto washyize nta mbuto urashyira ibyo tugeze ku buhinzi bw'amakadamiya abantu niho bibera akaga akoza amakadamiya zerera imyaka itanu barakadaha mu myaka itanu ukayunga imyaka itanu ntuzabukire kandi zatangira kwera ugasarura amafaranga imyaka 50 haba igishoro rero mu ishoramari dusome kiriya gitabo aho nandika ngo byose birashoboka ngo nawe urashoboye nawe urashoboye kandi twe tugomba gutera imbere nta muntu n'umwe ku isi umubyeyi araraga ubukene byose aravuga ati mwana wanjye jya mbere ryambere w'umuhaguruke dukomeze dukore akora atankunda ibintu bidasanzwe igihe cyose ibintu bidasanzwe nibyo nkunda kandi guhakana iwanjye kirazira kuko yego ikindi nkaba nzi neza kuryama no kuryamira kirazira kikagaragarizwa biranagaragara duhereye ku rugero n'ukuntu mu isaha mutugereyeho ayo rwose ubu ni ku buzima ni cyo mba nifuza iyo ndimo ngana urubyiruko hega ndanigisha ku isoko gatatu muri koleje nanjye ntanga amasomo yaba mu bana no mu barezi ndetse n'abandi baturanyi ubu guhinduka hari impinduka zigomba guhinduka buri ibintu byose ni muri uyu mutwe dufite ibyo uzi ngo ntibishoboka birashoboka ibintu ni byiza byose ni kuri nyirangarama gufata akanya kuri nyirangarama noneho rero ibyo bikorwa byose navuze hariho serivisi ishinzwe kwakira abatugana ikabasurisha ukabisura ugasobanukirwa ba injiniya bose bagahagarika bakagutegereza kuko twifuza ngo uwo ari we wese naze dufatanye dutere imbere umunyarwanda yarihoreye aravuga ngo akaryoshye ntigahora mu itama natwe dukomeje kuganira na dogita twavuga byinshi kuko biraryoshye biryoheye amatwi cyane kuko by'umwihariko ibikorwa byonyine ndetse n'inama atanga impanuro ndetse nk'uko navuga nko guhwitura by'umwihariko urubyiruko nyakubahwa dogita mbere y'uko tukurekura n'iki wabwira by'umwihariko abari kugana imurikagurisha noneho by'umwihariko kuri sitandi ya sina gerard mbere na mbere manze mbashimire nshimire itangazamakuru ryiza kandi namwe ntabwo nabasize niyo mpamvu mwaduteze amatwi wandike ngo sina tivi rwanda aha ni kuri yutubi urahita ubona amateka n'ibikorwa bigezweho byose byinshi bikubera igisubizo onurayini ko no gucuruza turimo turacuruza onurayini ku isi yose intekerezo nabwira bose abasura ahangaha igikondo ntutahe utageze kuri
cyicaro cyacu dufitemo stande yacu kugira ngo wirebere kandi niyakire yego kandi nazirikana ko aho duhahana rurindo byose bikubiye yego service ishinzwe kwakirikana gutembereza iragutegereje kandi kiza cyo kudusura ubwenge wazanye natwe tuvunguraho ukagira uko twungana ku byo twakoze nanone natwe kongera ukavuma ku byo usanze nawe utari warabonye hanyuma nawe akajyana ntabwo iyo nuri indege nafashe indege ntabwo ngaruka ubusa yego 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 harimo ubwenge nifuza gukomeza gusangira n'abanyarwanda kandi nanjye nkashishikariza abanyarwanda nanjye ngo bambe hafi yego yaba no mu mazina ndabategereje karite ibintu byose no gutanga nakazi yego cyane guhabwa nakazi cyose ngo biryo habisangiye yego rwose byo rwose ndi no gushima kandi nshimira abanyarwanda ku kizere bangirira bamfitiye nanjye cya gihango ni gihango kandi ubufatanye bwacu niko kwiyubakira igihugu kirambye ku isi yose nkundi yo nageze iyo urumva nka China bati aka kabanga gakomoka yo kajya ku ikarita ya Afrika y'isi yose ugashaka u Rwanda utumuka uti nanjye ndahanga niyo mpamvu amazina y'ibyo nkora n'ibindi nzakura n'amanyarwanda nifuza ko batuye isi kandi babigize kuri azungu bige kuvuga ngo akabanga akawe sivyo akandi akatumukomeza akaryoshye akarabo yego ubundi ni igihe kidushiranye ariko ntaho ngenzaga yego cyane iyo uvuze amazina munani bikorerwa kuri nyirangaramigi uhembo gihita n'automatiki gihita gisohoka rwose buriya tuzabisubiramo ubutaha tuzabisubira kandi imvura igwa ntisubire yego imvura igwa ntisubire ndashima nkashimira abanyarwanda yego n'imiyoborere myiza yose yego n'abadufasha kwigeramo uza ku isonga n'umukuru w'igihugu yego twitoreye yego insinzi wacu wacu urakoze cyane reka tugushimire ko witaburiye ubutumire bwacu ubutaha twizere yuko nitugukenera uzaza yo amarembo aruguruye rwose nzaza ko nzaba mfite n'utundi dushye se nzakomeza hano abaturage ko aribo babyisabiye cyane rwose banabashimiye ahubwo nabahemba namwe mubahemba kuko ibyiza byose tubisangire urakoze cyane